ku munsi wejo hirya no hino mu bice bitandukanye by'u Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange abantu bari barimo bizihiza umunsi mukuru w'abakundana uzwi nka Saint Valentin uba buri tariki 14 Gashyantare cyangwa se ukwezi kwa kabiri kwa buri mwaka abastari rero bo mu Rwanda batandukanye nabo bizihije uyu munsi w'abakundana bohereza ndetse banakira impano zitandukanye bagenewe n'abakunzi babo bamwe muri bo yewe nibwo banaboneyeho no kwerekana ku mugaragaro abakunzi babo dore ko kenshi na kenshi abastari binaha mu Rwanda usanga bakunze kubihishahisha ni muri urwo rwego rero na Miss Phiona Umwiza uyu yabaye igisonga cya mbere cya Miss Rwanda 2020 yasabwe rero na bagenzi be barimo Miss Mutesi Denise na Miss Umuratwa Kate kuzabereka umukunzi we kuri Saint Valentin ibi rero ubundi babimusaba banafashe video bari kumwe aho bamusabaga ko yazamuzana kuri Saint Valentin kuko bari bumvikanye ko bazasohokera hamwe bose icyarimwe muri hotel ya Demana iherereye mu mujyi wa Kigali nkuko bigaragara muri iyi video uri kureba I want to meet Phiona's boyfriend because I've never how does Phiona date? Like how? Yeah, she's a girlfriend. Guys, an immediate plot on Monday, 14th Valentine's Day. So Kate's boyfriend is gonna be there. Phiona's boyfriend is gonna be there. So guys, don't miss out. You know the vibe. The manner. Aho imfura rero zisezeraniye niho zihurira umugani w'Ikinyarwanda. Gahunda yabaye nta gisibye. Ku munsi wejo rero nkuko bari babyumvikanye aba bakobwa bahuriye muri iyo hotel nkuko bigaragazwa na video zitandukanye bagiye bashyira ku mbuga nkoranyambaga bakoresha benshi rero mu bafana ba Miss Phiona bari bategereje rwose kureba ko yari yazanye n'uwo mukunzi we nkuko inshuti ze zari zabimusabye gusa ntabwo yigeze amwerekana aho uyu mukobwa yashyizeho amafoto atatu yongeraho amagambo agira ati Meet my Valentine in the third picture ubwo ugenekereje mu Kinyarwanda ni nko kuvuga ngo murebe Valentin wanjye ni ifoto ya gatatu gusa ariko mu byukuri iyo foto ya gatatu yavugaga nta mukunzi we wari uriho ahubwo hariho impano zitandukanye yahawe kuri uyu munsi w'abakundana ibi rero byatumye abafana be bakomeza kwibaza niba koko boyfriend we yari yaje nawe muri The Man Hotel akaba ariwe wamuhaye izo mpano zose cyangwa se niba ahubwo ari inshuti ze bisanzwe zazimuhaye dore ko aba bari bemeye ko bazaza bazanye n'abakunzi babo komeza dukurikire ukora subscribe ndetse ukanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kugerwaho n'amakuru yacu atandukanye y'imyidagaduro hano mu Rwanda ndetse niko tamasimbi